Uwiteka guhire muvandimwe. Nejejwe no kubana nawe muri kano kanya kugira ngo dusangire amagambo y'ubugingo afite umutwe uvuga ngo ibanga ryo kunesha. Uri kumwe na Tuyisenge Elade, dusenge. Mwami Imana ishobora byose, mu byo dukunda turagushimiye uhabwa icyubahiro. Tunejejwe cyane n'amahirwe uduhaye yo kwiga ijambo ryawe. Turagusabye ngo umwuka w'Imana atubere umwigisha kandi ducishijwe bugufi nk'abanyeshuri mu ishuri ry'Imana kugira ngo Imana nka mwarimu itwigishe amagambo y'ubugingo kandi dushoboze kuba abanyeshuri beza bumvira ibyo twigishwa na mwarimu. Niba ngombwa yuko hari imyumvire isanzwe twari dusanganywe ihinduka, dushoboze kuba abanyeshuri beza bemera kugendera ku mahame n'amabwiriza ya mwarimu. Tubisabiye ubuntu mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kuganira amagambo avuga ngo ibanga ryo kunesha. Muri ubu buzima abantu benshi bahangayikishijwe n'icyatuma banesha. Turiho turi abakristo kandi turi ku rugamba aho duhanganye n'imbaraga zitagaragara zihagarariwe n'umwanzi Satani. Hari imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru duhanganye nayo amanywa n'ijoro. Umuntu wabishaka atabishaka, umukire umukene, woroheje ukomeye, wize n'utarize, twese dukeneye kumenya icyo twakora kugira ngo tubashe kunesha. Niyo mpamvu tugiye kuganira amagambo avuga ngo ibanga ryo kunesha. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana igice cya 15 umurongo wa 5 kugeza ku murongo wa 8. Yesu yatubwiye ibanga ryo kunesha. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana igice cya 15 umurongo wa 5 haranditswe ngo ni jye muzabibu namwe muri amashami. Uguma muri jye nanjye nkaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Umuntu utaguma muri jye ajugunywa hanze nk'ishami ryumye, maze bakayateranya bakajugunya mu muriro agashya. Nimuguma muri jye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Murongo wa 8. Ibyo ni byo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Icyigisho kiravuga ngo ibanga ryo kunesha. Ndagira ngo twumve icyo muja w'Imana yavuze kuri aya magambo mu gitabo cy'Uwifuzwa Ibihe Byose, icyigisho cya 73 kuva ku rupapuro rwa 159 igice cya gatatu kugeza ku rupapuro rwa 161 igika cya kabiri. Reka twumve. Yesu yaravuze ati ni jye muzabibu w'ukuri. Aho kugira ngo Yesu ahitemo umukindo mwiza, igiti cy'isederi kinini cyangwa se igiti cy'umushishi kigari, yahisemo umuzabibu wagendaga urandaranda ku yandi mashami kugira ngo awutangeho urugero rumwerekeyeho. Umukindo, isederi ndetse n'igiti cy'umushishi bihagarara byonyine, ntibikenera icyo byuririraho. Ariko umuzabibu uzamukira ku yandi mashami maze ugakura werekeje ijuru. Bityo rero na Kristo ari mu mubiri wa kimuntu. Na Kristo ari mu mubiri wa kimuntu yakeneraga imbaraga z'ijuru. Yesu yaravuze ati ntacyo mbasha gukora ubwanjye. Yohana 5 umurongo wa 33. Nijye muzabibu w'ukuri. Abayuda babonaga umuzabibu nk'igiti cyiza cyane kandi gifite akamaro gakomeye. Abisirayeli bafatwaga nk'umuzabibu Imana yateye mu gihugu cy'isezerano. Abayuda rero bibwiraga ko agakiza kabo kazakomoka ku kuba ari urubyaro rwa Isirayeli. Nyamara Yesu arivugira ubwe ati ni jye muzabibu w'ukuri. Nimwibwire yuko kuba muri urubyaro rwa Isirayeli bizabahesha kuba abaragwa b'ubugingo buhoraho no kuba abaragwa b'amasezerano y'Imana. Muri jye gusa nimwe agakiza kabonerwamo. Amena. Ndi umuzabibu w'ukuri kandi Data ni nyirawo uhingira. Ku misozi ya Palestine, Data wo mu ijuru yari yarahinze uwo muzabibu mwiza kandi Imana ubwayo niyo yari nyirawo. Benshi bakuruwe n'ubwiza bw'uwo muzabibu bemeza ko waturutse mu ijuru, ariko abayobozi b'Abayahudi bo bawonaga nk'aho watewe mu butaka bwo ku gasi. Baranduye uwo muzabibu, barawukomeretsa, bawukandagira munsi y'ibirenge byabo byanduye. Bifuzaga kuba bawurandura by'iteka ryose. Ariko nyir'umuzabibu utuye mu ijuru ntiyakuye amaso ku muzabibu we,
hanyuma yuko abantu batekereje ko bawurimbuye yarawutoye maze yongera kuwutera ku rundi ruhande rw'inkike. Ntabwo bari bagishobora kubona aho uwo muzabibu uteye, wari kure y'ubugizi bwa nabi bw'abo bantu. Icyakora amashami y'uwo muzabibu yatenderaga kuri iyo nkike, kandi ayo mashami niyo yagombaga kwerekana umuzabibu. Binyuze kuri ayo mashami, andi mashami mashya yashoboraga guterwa ku muzabibu, kandi ayo mashami niyo yasoromwagaho amatunda. Ndetse kuri ayo mashami niho abagenzi bavanyeho umusaruro. Kristo yabwiye abigishwa bati, ndi umuzabibu namwe muri amashami. Nubwo yari hafi kubakurwamo, umurunga wari ubahuje mu by'umwuka wajyaga kugumaho. Yababwiye yuko isano iri hagati y'umuzabibu n'amashami yawo igaragaza neza isano bakwiye kugirana nawe. Ishami iyo ritewe ku muzabibu rifatana nawo, ibigize iryo shami byose bigahuza n'umuzabibu, maze rigahinduka naryo igihimba kigize uwo muzabibu. Ubuzima uwo muzabibu ufite ni nabwo buzima iryo shami rigira. Ni muri ubwo buryo umuntu wishwe n'ibyaha ashobora kongera kugira ubuzima bikomotse ku isano afitanye na Kristo. Haleluya. Ndasubiramo aya magambo. Ubuzima uwo muzabibu ufite ni nabwo buzima iryo shami rigira. Ni muri ubwo buryo umuntu wishwe n'ibyaha ashobora kongera kugira ubuzima bikomotse ku isano afitanye na Kristo. Iyo twizeye Kristo nk'umukiza wacu, iyo sano ihita iboneka. Amina. Umunyabyaha mu mbaraga nke afite yifatanya n'ububasha bukomeye bwa Kristo. Umutima we uri mu busa ugahazwa na Kristo, gucika intege kwe kukifatanya no kwihanganira byose kwa Kristo. Agira umutima wari muri Kristo, ubumuntu bwa Kristo bugasingira ubumuntu bwacu, kandi ubumuntu bwacu bukegera ubumana. Bityo rero binyuze muri Mwuka Wera umuntu ahabwa kuri kamere y'ubumana, yemerwa nk'umwana ukundwa binyuze muri Kristo. Amina. Iyo dusangiye isano na Kristo tugomba kuyikomeza. Kristo yaravuze ati, umugume muri jye nanjye ngume muri mwe. Nk'uko ishami ridashobora kwera imbuto keretse riri ku muzabibu, namwe niko mudashobora kwera imbuto keretse mugumye muri jye. Iyi ntabwo ari isano y'urwiyerurutso kandi si y'akanya gato, ahubwo ishami rihinduka igice kigize umuzabibu. Ihererekanya ry'ubugingo, imbaraga ndetse n'uburumbuke bwo kwera imbuto biva mu mizi bigakwira mu mashami yose kandi ku buryo buhoraho. Iyi shami ritandukanijwe n'igiti ntirishobora kubaho. Niyo mpamvu Yesu yavuze ati, ntimushobora kubaho mutari muri jye. Ubugingo mwaboneye muri jye muzabuhorana ari uko mukomeje isano mufitanye nanjye. Mutari muri jye ntimwashobora kunesha icyaha nawe cyaba kimwe cyangwa se ikigeragezo kimwe. Ndasubiramo iri interuro. Mutari muri jye ntimwashobora kunesha icyaha nawe cyaba kimwe cyangwa se ikigeragezo kimwe. Mugume muri jye nanjye ngume muri mwe. Kuguma muri Kristo bisobanuye guhabwa kuri Mwuka we ku buryo buhoraho, kandi no kugira imibereho ihora yitangira umurimo wa Kristo. Umuyoboro w'itumanaho hagati y'umuntu n'Imana ye ugomba guhora ukinguye. Mbega amagambo aryoshye! Umuyoboro w'itumanaho hagati y'umuntu n'Imana ye ugomba guhora ukinguye. Nk'uko ishami rihora rivana amazi yo kuritunga mu giti cy'umuzabibu, niko natwe tugomba kuguma kuri Yesu maze binyuze mu kwizera tukavana muri we imbaraga no gutungana kw'imico ye. Amina. Icyigisho tukiri kwiga kiravuga ngo ibanga ryo kunesha. Mbese waba ukeneye kumenya uburyo bwiza bwizewe bwo guhora unesha? Umva amagambo. Iyo dutangiye isano na Kristo tugomba kuyikomeza. Kristo yaravuze ati, mugume muri jye nanjye ngume muri mwe. Nk'uko ishami ridashobora kwera imbuto keretse riri ku muzabibu, namwe niko mudashobora kwera imbuto keretse mugumye muri jye. Iyi ntabwo ari isano y'urwiyerurutso kandi si y'akanya gato, ahubwo ishami rihinduka igice kigize umuzabibu, ihererekanya ry'ubugingo, imbaraga ndetse n'uburumbuke bwo kwera imbuto biva mu mizi bigakwira mu mashami yose kandi ku buryo buhoraho. Iyi ishami ritandukanijwe n'igiti ntirishobora kubaho. Niyo mpamvu Yesu yavuze ati, ntimushobora kubaho mutari muri jye. Ubugingo mwaboneye muri jye muzabuhorana ari uko mukomeje isano mufitanye nanjye.
mutari muri je ntimwashobora kunesha icyaha naho cyaba kimwe cyangwa se ikigeragezo kimwe. Mugume muri je nanjye ngume muri mwe. Kuguma muri Kristo bisobanuye guhabwa kuri mwuka we ku buryo buhoraho, kandi no kugira imibereho ihora yitangira umurimo wa Kristo. Umuyoboro w'itumanaho hagati y'umuntu n'Imana ye ugomba guhora ukinguye, nk'uko ishami rihora rivana amazi yo kuritunga mu giti cy'umuzabibu, niko natwe tugomba kuguma muri Yesu, maze binyuze mu kwizera tukavana muri we imbaraga yo gutungana kw'imico ye. Imizi yohereza ibyo gutunga igiti kugera no kudushami duto, niko na Kristo atanga imbaraga mu by'umwuka kubizera bose. Igihe cyose umutima wunze ubumwe na Kristo ntuzigera uraba cyangwa ngo wangirike. Aleluya. Igihe cyose umutima wunze ubumwe na Kristo ntuzigera uraba cyangwa ngo wangirike. Mbega amagambo meza. Cyigisho tukiriho ni cya kindi kivuga ngo ibanga ryo kunesha. Ubugingo bw'umuzabibu buzagaragarira mu mbuto nziza ziri ku mashami. Yesu yaravuze ati uguma muri je nanjye nkaguma muri we azera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Iyo tugumye mu mwana w'Imana mu kwizera, imbuto za mwuka zigaragara mu mibereho yacu hatabuzemo nimwe. Aleluya. Ndasubiramo iyi nteruro. Iyo tugumye mu mwana w'Imana mu kwizera, aya magambo nyamuneka uyumbe. Cyigisho tukiriho ni cya kindi kivuga ngo ibanga ryo kunesha. Benshi bahora bagundagurana n'icyaha, bagundagurana n'ibigeragezo, bahundagurana n'urugamba rwo muri iyi si, ariko ibanga ryizewe ryo kunesha ni ukuguma muri Kristo. Hari amagambo dusomye meza. Iyo tugumye mu mwana w'Imana mu kwizera, imbuto za mwuka zigaragara mu mibereho yacu hatabuzemo n'imwe. Mbese waba ufite ikibazo, ufite ubukene, ufite ubutindi bw'imbuto z'umwuka, nyamu nibangane rimwe ni ukuguma muri Kristo. Iyo dusomye Abagalatiya igice cya gatanu umurongo wa 22 kugeza ku murongo wa 26, hari amagambo tuhabona. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda. Imeze bityo nta mategeko abihana. Aba Kristo Yesu babambanye kamere n'irubanira ribyayo. Niba tubeshwaho n'umwuka tujye tuyoborwa n'umwuka. 26 twe kwifata uko tutari, twenderanya kandi tugirirana amahari. Izi mbuto z'umwuka ntukwiye ko umutindi kuri zo. Ibanga niri haranditswe ngo iyo tugumye mu mwana w'Imana mu kwizera, imbuto za mwuka zigaragara mu mibereho yacu hatabuzemo n'imwe. Dukomeze. Data ni nyira w'uhingira, niko isomo ryatubwiye. Ishami ryose ryo muri je ritera imbuto arikuraho. Byashoboka ko mu bigaragarira amaso ishami risa n'iriteye ku muzabibu nyamara ridafasheho, icyo gihe ntirizakura kandi nta mbuto rizera. Birashoboka rero ko abantu bibwira ko dushamitse kuri Kristo nyamara nta sano y'ukuri mu kwizera iri hagati yacu. Kuba abanyedini bizanira abantu gusa kuba mu itorero, ariko ingeso n'imyitwarire byabo nibyo bigaragaza ko bashamikiye by'ukuri kuri Kristo. Iyo batera imbuto baba atari amashami y'ukuri. Gutandukana na Kristo bibazanira ingaruka ikomeye nk'iyishami ryumye. Yesu yaravuze ati umuntu utaguma muri je ajugunywa hanze nk'ishami ryumye, maze bakayateranya bakajugunywa mu muriro agashya. Iki kintu kirakomeye. Byashoboka muvandimwe, impamvu nta mbuto ziboneka, impamvu imbuto za mwuka zabuze, impamvu nta rukundo, impamvu nta byishimo, impamvu nta mahoro, impamvu nta kwihangana, impamvu nta kugira neza, impamvu nta ngeso nziza, impamvu nta gukiranuka, impamvu nta kugwa neza, impamvu nta kwirinda. Byashoboka yuko ahari uri kujijisha abantu bakabona yuko uri ku muzabibu, nyamara Kristo asobanukiwe neza yuko udafasheho. Ibyo rero bizakuzana umunyedini, maze bitume wibera mu itorero gusa, ariko ingeso n'imyitwarire ya Kristo ntabwo bizigera biboneka. Ibanga ryo kunesha ni ukuguma muri Kristo. Nawe ishami ryose ryera imbuto ararikaragira ngo ribe risukuye rirusheho kurumbuka. Mu bigishwa 12 batoranijwe na Yesu, umwe yari ameze nk'ishami rirabye kandi yari hafi kubavamo, naho abandi bagombaga gukaragirwa hakoreshejwe icyuma aricyo kugeragezwa gukaze. Ibanga ryo kunesha. Hari ikintu gikomeye mu gukaragirwa, hakoreshwa icyuma
gikaze akoreshwa icyuma ari cyo gishushanywa no kugeragezwa gukaze. Yesu yabasobanuye yitonze icyo nyiri umuzabibu yifuzaga gukora. Gukaragira uruzabibu byagombaga kubazanira ububabare, ariko data wo mu ijuru niwe wari ufashe icyuma cyo gukaragira. Haleluya. Nukuvamo nubwo gukaragirwa ari ngombwa, ari ibigeragezo bikaze, ariko icyuma gikaragira dufite icyizere cyuko kiri mu biganza by'Imana. Amagambo meza cyane. Yesu yabasobanuriye yitonze icyo nyiri uruzabibu yifuzaga gukora. Gukaragira uruzabibu byagombaga kubazanira ububabare, ariko data wo mu ijuru niwe wari ufashe icyuma cyo gukaragira. Yakaragiraga yitondesheje ibiganza bye kandi afite umutima witaye ku ruzabibu. Hari amashami akora ku butaka, ayagomba kuvanwa kubiyafatiye ku butaka maze agahabwa icyerekezo gishya. Aya magambo arakomeye. Hari amashami yarafashe ku butaka, hari ibintu biyafatiye ku butaka. Buvandimwe, nibiki? Niba uri ishami riri ku muzabibu, nibihe bintu bitumye bigufatira ku butaka? Imana irifuza kuzana icyuma kugira ngo ibyo bintu bigufatiye ku butaka Imana ibikureho. Mbese kabarakazi, Imana irazana icyuma cyayo igukaragire, igutanye n'ibigufatiye ku butaka. Mbese zaba ari inshuti mbi, mbese byaba ari ibiganiro bibi, mbese kabarakazi kabi, mbese ikintu cyo ukeneye kwisuzuma ukamenya ikintu cyose kigufatiye ku butaka ku buryo udafite icyerekezo cyiza, maze rero Imana ikayaha icyerekezo gishya. Ayo mashami agomba kwerekeza mu ijuru maze agafatwa na Yesu. Ibari byinshi biruza imbuto kubona umucyo no gukura bigomba gukatwa. Udushami tutari ngombwa tugomba gukatwa kugira ngo haboneke inzira y'imirasire y'ikizazuba ryo gukiranuka. Nyiri uruzabibu avanaho ibibabi bidafite akamaro kugira ngo imbuto zise neza kandi zibe nyinshi. Vandimwe, ingingo irakomeye. Ndagira ngo iki kintu cyumve neza. Ntabwo byoroshye, ariko Imana yacu ni nziza. Kandi ikintu kitunejeje kurutaho nuko nubwo gukaragira amashami biza n'ubabare, nubwo bibabaza, ariko hari inkuru ishimishije nifuza ko wakwitaho muri kano kanya. Nubwo gukaragira aya mashami bibabaza, ariko batubwiye yuko icyuma gikaragira kiri gifashwe n'Imana. Haleluya. Kandi twabonye yuko ibyo bisaba ari uburyo Imana ikoresha kugira ngo umuntu ageragezwe. Ariko ndagira ngo nkubwire amagambo meza cyane. Tugiye gusoma igitabo cy'Abahirwa ni bande. Igitabo mfite ni ku ipaje ya 11. Hari amagambo nifuza kukubwira y'ingenzi. Igika cya kabiri mu gitabo mfite ni igika cya kabiri. Handitswe amagambo meza avuga ngo, ni ku ngingo ivuga ngo hahirwa abashavuye kuko aribo bazahozwa. Hari amagambo meza cyane nifuza yuko wakwitaho. Haranditswe ngo Imana ikoresha ibigeragezo byo mu mibereho y'abantu kugira ngo bikure ububi n'imbogamizi mu mico yacu. Burya icyuma cy'Imana gifashwe n'ukuboko kwayo gikoreshwa ku mibereho yacu kugira ngo ububi n'imbogamizi biri mu mibereho yacu bikurweho. Mbega urukundo rutangaje! Imana ikoresha ibigeragezo byo mu mibereho y'abantu kugira ngo bikure ububi n'imbogamizi mu mico yacu. Uko bikerera, uko bitema, uko bisena, uko birabagiranisha, uko byeza, n'ibintu bibabaza. Birakomeye kunyuzwa munsi y'ingasire y'urusyo, ariko ibuye rimaze kuringanizwa niryo rishyirwa ahantu haryo mu rusengero rwo mu ijuru. Ntabwo umwami akoresha igikoresho cy'amanjwe umurimo nk'uwo wo kwitonderwa kandi utunganye, keretse amabuye y'igiciro cyinshi yatunganirijwe kubakishwa ingoro. Iki kintu nagira ngo mucyumve kirakomeye. Turacyari kuri aya magambo n'ubundi avuga ngo hari amashami akora ku butaka, ayagomba kuvanwa kubiyafatiye ku butaka maze agahabwa icyerekezo gishya. Gukaragira uruzabibu byagombaga kubazanira ububabare, ariko data wo mu ijuru niwe wari ufashe icyuma cyo gukaragira. Gukaragirwa hakoreshejwe, abandi bagomba gukaragirwa hakoreshejwe icyuma ari cyo kugeragezwa gukaze. Ndagira ngo twumve kuri iyi ngingo neza yuko gukaragirwa. Igitabo cy'ibyakozwe n'umwa ku rupapuro rwa 324,
icyigisho kivuga ngo umwungeri udahemuka. Hari amagambo nifuza ko tuhasoma ku gika cya gatatu n'icya kane. Haranzwe ngo ibigeragezo ni umugabane umwe mu nyigisho zitangwa mu ishuri rya Kristo kugira ngo bitunganye abana b'Imana bibakure y'inkamba z'iby'isi. Kubera ko Imana ariyo iyoboye abana bayo, bituma bahura n'ibagerageza. Ibigeragezo n'inzitizi ni uburyo Imana yatoranyije kugira ngo itunganye imyifatire y'abana bayo kandi babashe kunesha. Amina. Ibigeragezo n'inzitizi ni uburyo Imana yatoranyije kugira ngo itunganye imyifatire y'abana bayo kandi babashe kunesha. Usoma imitima, mwibuke icyigisho turi kwigakira bango ibanga ryo kunesha. Usoma imitima y'abantu ni uzi neza intege nke zabo kurusha uko bashobora kuzimenya. Abona ko bamwe bafite ibyangombwa bishobora gutuma umurimo we utera imbere igihe biramutse bikoreshejwe mu nzira nyayo. Mu bwenge bwe ashyira aba bantu mu myanya itandukanye no mu bihe bitandukanye kugira ngo bavumbure inenge batashoboraga kumenya ubwabo. Abaha amahirwe yo gutsinda izo nenge kugira ngo ubwabo bashobore kumukorera. Kenshi yemera ko umuriro w'imibabaro ikomeye ugurumana kugira ngo babashe gutunganywa. Imana ntiwema kwita ku murage wayo. Imana ntiyemera ko abana bayo banyura mu mibabaro keretse ibonye ko ari ngombwa kubw'ibyiza by'igihe barimo cyangwa by'iteka ryose. Izatunganya itorero ryayo ndetse nk'uko Kristo yatunganyije urusengero igihe yakoreraga umurimo we ku isi. Ibyo yemera byose ko biba ku bantu bayo mu bibazo n'ibigeragezo biberaho kugira ngo bagire ubutungane bwimbitse n'imbaraga zihagije zo kwamamaza intsinzi y'umusaraba. Haleluya. Icyigisho kiravuga ngo ibanga ryo kunesha. Aya magambo arakomeye. Imana ikoresha ibigeragezo byo mu mibereho y'abantu kugira ngo bikure ububi n'imbogamizi mu mico yacu. Uko bikerera, uko bitema, uko bisena, uko birabagiranisha, uko byeza, ni ibintu bibabaza, birakomeye kunyuzwa munsi y'ingasire y'urusyo. Ariko ibuye rimaze kuringanizwa niryo rishyirwa ahantu haryo mu rusengero rwo mu ijuru. Aya magambo ni meza kandi arakomeye. Mbega uburyo dukwiye gutuza tukemerera ikiganza cy'Imana ko dukoramo umurimo wayo. Reka twumve. Nyir'uruzabibu avanaho ibibabi bidafite akamaro kugira ngo imbuto zise neza kandi zibe nyinshi. Yesu yarababwiye ati ibyo nibyo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Imana ishaka kwerekanira muri wowe kugira neza, ubutungane ndetse n'impuhwe biranga imico yayo. Ariko Umukiza ntabwira abigishwa kugira icyo bakora ngo bere imbuto, ahubwo ababwira kuguma muri we. Yesu aravuga ati nimuguma muri njye amagambo yanjye akaguma muri mwe, musari icyo mushaka cyose muzagihabwa. Nagira ngo iyi nteruro tuyisongereze amagambo nasomye mu gitabo cyitwa Abahirwa ni bande ku rupapuro rwa 30. Iyi ngingo dusomye amagambo avuze ngo ariko Umukiza ntabwo abwira abigishwa kugira icyo bakora ngo bere imbuto, ahubwo ababwira kuguma muri we. Ntabwo Yesu ararikira abantu kugukwera imbuto, oya, ntabwo ari kugahato, oya, ahubwo arababwira ati nimugume muri iki. Ndagira ngo iki kintu rero tucyumve neza, kuko ntabwo ikintu nyamukuru turarikirwa kugira ntabwo ari ukwera imbuto, kuko kwera imbuto ntabwo ari itegeko, oya, ahubwo itegeko nirivuga ngo nimugume muri iki. Reka twumve amagambo ari mu gitabo cy'Abahirwa ni bande, twumve icyo Yesu yavuze, icyo yavuze kuri ingingo ivuga ngo muri umucyo w'isi. Ngiye gusoma ku paji 28. Turamutse tutizeye ko Kristo ari umukiza wacu, ntitwashobora kwemeza abisi batizera. Amagambo arashaka nayavuga ngo ntidushobora guha abandi icyo tudafite. Aya magambo ndagira ngo tuyiteho cyane. Ntabwo dushobora guha abandi
icyo tudafite. Reka twumve ku rupapuro rwa 30 icyo bavuze. Kamere y'umuntu ntabwo igira umucyo. Tutari muri Kristo twamera nk'urutambi rw'itara ruzimye, ndetse twamera nk'ukwezi kudahanganye n'izuba. Nta mucyo na muke dushobora kumurikishiriza isi, ariko duhindukira izuba ryo gukiranuka tugashyikirana na Kristo, umutima wose wuzurwamo n'umucyo urabagirana uturuka ku Mana iyo turi kumwe nayo. Abayoboke ba Kristo bakwiye kuba ikirenze kumurikira abantu, bakwiye kuba ikimurikira isi yose. Yesu abwira abitirirwa izina rye bose ati, mwaranyiyeguriye kandi nabagize ibisonga byanjye mu isi. Yesu avuga ati, uko Data yantumye mu isi nanjye niko nabatumye mu isi. Nk'uko Kristo ari we muyoboro wo guhishura Data wa twese, niko dukwiye kuba imiyoboro yo guhishura Kristo. Yewe mu Kristo we, ntukibagirwe yuko Kristo ari isoko ikomeye y'umucyo, kandi ko yamaze guhishurirwa abantu. Imigisha y'Imana itangwa inyujijwe mu bantu. Kristo ubwe yaje mu isi ameze nk'umwana w'umuntu. Kamere y'umuntu ifatanije na kamere y'Imana niyo ishobora kugera ku bantu. Umwigishwa wese wo mu itoro rya Kristo ni umuyoboro watoranijwe n'abo mu ijuru ngo ahishurire abantu Imana. Abamarayika b'ubwiza bategereje kubanyuzamo umucyo n'imbaraga bishyirwa abantu bagiye kurimbuka. Mbese umuntu azananirwa gusohoza umurimo yatoranijwe? Yo, mbega ukuntu isi yose yari inyazwe umwuka wera yasezeraniwe biramutse bigenze bityo. Nagira ngo mwumve amagambo araha. Iyo Kristo ari mu mutima, ntibishoboka guhisha umucyo umuturukaho. Aya magambo ni meza. Impamvu burya urukundo rw'Imana abantu barukubuzeho, impamvu impuhwe z'Imana bazikubuzeho, impamvu ibyiza imico y'ijuru itaturangwaho, burya nta kindi cyabiteye nuko tutari muri Kristo. Ariko umva, iyo Kristo ari mu mutima, ntibishoboka guhisha umucyo umuturukaho. Abiyita ko bakurikira Kristo, iyo batabaye umucyo w'isi biba bitewe n'uko imbaraga y'ubugingo yabavuyemo. Iyo badafite umucyo berekana, biba bitewe n'uko badafitanye ihuriro na soko y'umucyo. Mbega amagambo! Iyo Kristo ari mu mutima, ntibishoboka guhisha umucyo umuturukaho. Abiyita ko bakurikira Kristo, iyo batabaye umucyo w'isi, biba bitewe n'uko imbaraga y'ubugingo yabavuyemo. Iyo badafite umucyo berekana, biba bitewe n'uko badafitanye ihuriro na soko y'umucyo. Mbese ntukirenganye, burya impamvu abantu bakubuzeho ibico y'ijuru nuko wavuye muri Yesu kera. Ntabwo urimo neza, ntabwo urimo nta sano ufitanye na soko y'umucyo. Niyo mpamvu ubera umwijima abuhuye nabo bose. Niyo mpamvu twabonye amagambo aba ngo, ariko Umukiza ntabwira abigishwa kugira icyo bakora ngo ubere imbuto, ahubwo ababwira kuguma muri we. Yesu aravuga ati, nimuguma muri jye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Yesu aguma mu bayoboke be binyuze mu ijambo. Iyo sano kandi y'ingenzi igaragarira no mu gihe turya umubiri we, ndetse tukanywa n'amaraso ye. Amagambo ya Kristo ni umwuka ndetse n'ubugingo. Iyo wakiriye amagambo ye, uba wakiriye ubugingo bukomoka ku muzabibu. Ubeshwaho n'ijambo ryose rituruka mu kanwa k'Imana. Ubugingo bwa Kristo buri muri wowe, bwera imbuto nk'iziboneka muri we. Iyo uba muri Kristo, ukayoborwa nawe, ukunganirwa nawe, kandi ukagaburirwa nawe, bituma wera imbuto zisa n'iza Kristo. Dusoza buvandimwe, ndagira ngo nkubwire ikintu Imana idusaba. Ubundi ntabwo idusaba kuvuga neza, kugira neza, gukora ne, oya. Ikintu Imana idusaba ni ikintu kimwe gusa cyoroshye, ni ukuguma muri Kristo. Ikintu Imana idusaba ni ikintu kimwe gusa, ni ukuguma muri Kristo. Nuguma muri Kristo, ubwije ukuri, ibindi byose bizikora. Ndagira ngo dusoza twumva aya magambo urwa mbere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa 6 haranutswe ngo, umuntu wese uguma muri we ntakora ibyaha. Umuntu wese ukora ibyaha ntiyamubonye kandi ntiyamumenye. Mbega amagambo! Ndagira ngo mbabwiye, kuba muri iyi si udakora icyaha birashoboka. Nisomeye amagambo mu gitabo kimwe cya Evenement des Derniers Jours, baravuze ngo muri Sodomu zose harimo baroti. Nongera nsoma amagambo aboneka mu migani ya Kristo avuga ngo, muri iki gihe ba ino kibariho. Haleluya! Ni ukuvuga ngo igihe ibintu byakunaniye,
ujye umenya ko hari ba Eliya babishoboye. Igihe ibintu byakunani ujye umenya ko hari ba Loti babishoboye. Igihe ibintu byakunani ujye umenya yuko hari ba Enoki babishoboye. Ariko umenya iki? Impamvu ibintu bigenda bizambazamba warigeze ubishobora ni uko wageze muri Kristo ugasohokamo cyangwa ukajya kurunguruka hanze agatwe Satani arakamena n'amasara yamena n'amatwi arayica ku buryo utakibasha kumva Imana. Rero rekera ukurungurukira hanze, hanze ni habi. Iki nicyo umuntu wese uguma muri we ntakora ibyaha. Mbese waba ukeneye ibanga ryo kunesha, guma muri Yesu ibyaha bizakuba kure. Uguma muri we ntakora ibyaha. Umuntu wese ukora ibyaha ntiyamubonye kandi yamumenye. Turarikirwa kuguma muri Kristo niba twifuza imibereho idakora icyaha. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya kane umurongo wa 13, iki nicyo kitumenyesha ko tuguma muri yo nayo ikaguma muri twe, ni uko yaduhaye ku mwuka wayo. Ehe, mbese waba ufite ibimenyetso bikugaragariza yuko ufite mwuka we? Niba rero mwuka w'Imana ari muri wowe, uri mu Mana rwose, gumamo. Niba urimo neza, gumamo neza, gumamo cyane. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya kane murongo wa 16 haranzwe ngo natwe twamenye kandi twizeye urukundo Imana idukunda. Imana ni urukundo, kandi uguma mu rukundo aguma mu Mana, Imana ikaguma muri we. Umva nanone ibindi bisomo. Urwandiko rwa kabiri rwa Yohana igice cya mbere murongo wa 9 haranzwe ngo umuntu wese urengaho ntagume mu byo Kristo yigishije ntafite Imana, naho uguma mu byo yigishije niwe ufite Data wa twese n'umwana we. Haleluya. Umuntu wese urengaho ntagume mu byo Kristo yigishije ntafite Imana, naho uguma mu byo yigishije niwe ufite Data wa twese n'umwana we. Bavandimwe, rwose ibanga ryo kunesha ntarindi ni ukuguma muri Kristo. Bavandimwe, dusoza ndagira ngo mbabwire aya magambo ari hano. Aya magambo yaranejeje, ni amagambo ari mu Cyongereza avuga ngo when the root is deep there is no reason to fear the storm. When the root is deep there is no reason to fear the storm. Igihe imizi ari miremire, igihe imizi imanuka mu hasi, nta mpamvu n'imwe dukwiye gutinya umuraba. Niba imizi yawe ishamitse, imizi n'ibigera iyo hasi, dukeneye gushinga imizi muri Kristo. Kandi nituguma muri Kristo tugashinga imizi muri we, mbabwije ukuri, no reason to fear the storm, nta mpamvu n'imwe ikwiye gutuma dutinya imiraba. Impamvu umuntu atinya kaje kose ati yebabawe, ati yewe nzarimbuka, yebabawe dimanshi iraje ubu nzabigenzane, yebabawe baranyirukanye, ugasanga abantu batinya akantu kose kaje, imiraba yose ije, nta yindi mpamvu ibitera nuko tutashinze imizi muri Kristo. Vandimwe, dusoza ndagira ngo nongere nkwibutse ikintu gikomeye, mugume muri jye nanjye ngume muri mwe. Kuguma muri Kristo bisobanuye guhabwa kuri mwuka we ku buryo buhoraho, kandi no kugira imibereho ihora yitangira umurimo wa Kristo. Umuyoboro w'itumanaho hagati y'umuntu n'Imana ye ugomba guhora ukinguye. Muvandimwe, byashoboka yuko ujya wibaza ahantu Imana ibiri, byashoboka yuko watekereza ko Imana ikuba kure, ariko ndagira ngo nkukurire inzira ku murima. Imana yacu ituba hafi, Imana yacu iradukunda cyane, Imana yacu. Umva ikintu dusabwe, amagambo yitewe umuyoboro w'itumanaho hagati y'umuntu n'Imana ye ugomba guhora ukinguye. Icyo usabwa ni kimwe, kurikira. Bishoboka ko uhamagara umuntu runaka ukabangamirwa no kubura rezo cyangwa se network. Mu ijuru ho siko biri, kuko iminara y'Imana irizewe ku buryo rezo yaho cyangwa se network y'ijuru ntabwo igibura. Wowe ikintu usabwa ni kimwe, cungana na network yawe, cungana na rezo yawe gusa, kuko iy'ijuru yo ihora yuzuye, ihora ari full. Kora ibishoboka byose ku buryo umuyoboro w'itumanaho hagati yawe n'ijuru uhora ukinguye. Ibyo nubikora uzanesha n'ukuri. Dusoza ndagira ngo nsaba Imana idushoboze gufuhira iki kintu. Nk'uko ishami rihora rivana amazi yo kuritunga ku giti cy'umuzabibu, niko natwe tugomba kuguma muri Yesu, maze binyuze mu kwizera tukavana muri we iyi mbaraga no gutungana ku mico ye. Vandimwe, ngo igihe cyose umutima wunze ubumwe na Kristo ntuzigera uraba cyangwa ngo wangirike aka kanya.
ndahinda indi imana kugira ngo tugirire neza. Byashoboka yuko twagiye duhuzagurika tuneshwa n'ibintu bidakwiriye. Badanyeri baranesheje, basore batatu baranesheje, ariko ntarindi banga bigeze bakoresha tudafite, nuko bagumye mu mana. Ndasaba imana imana dushoboze kwimbika gushora imizi muri yo, nidushora imizi muri Kristo. Mbabwije ukuri, ntabwo tuzigera dutinya imiraba uko yabishega kose. Bidatinze tugiye guhura n'imiraba, ariko niba dushinze imizi muri Kristo, mbabwije ukuri, tuzahagarara bwuma, tuzanamba ku Mana, tuzajya dusubiza kugeza ubwo abami, abategetsi n'abayobozi bavuga bati no, aba bantu ni abahe? Ni bamwe twari tuzi. Narindi banga nuko kuba muri Yesu bitera gushira amanga, bitera no gushira ubwoba. Amahoro ya Yesu arutayo elade yaguha. Ndagusabiye cyane ngo abe mu bugingo bwawe, ndagusabiye cyane ngo abe muri wowe, kandi Imana idushoboze kwimbika no kuguma muri yo. Ibyo nibyo ngusabira, kandi Imana idushoboze kwemera uburyo iri gukoresha ikoresho icyuma cyayo ngo ikureho ibintu byose bidufatiye ku butaka, kugira ngo nibura dushobore kongera kwita ku by'ijuru, kugira ngo twongere, kuko twa amashami yaramanutse ntiyerekera mu ijuru ahubwo yerekera ku butaka. Twarararamye, twagomba kurarama, ariko turacuramye, ducuramiye mu isi. Imbaraga y'ijuru icuramura umunyabyaha. Mwibuke ko umunyabyaha kuva kivuka avuka acuramiye mu isi. Muzarebe umwana uko avuka, avuka amanuka mu isi. Ariko imbaraga y'ijuru niyifata wa muntu wavutse acuramiye mu isi, mu by'isi no mu byaha. Imbaraga y'ijuru ikabasha kumucuramura, akabasha kurarama, akareba ku Mana. Mu Mana iyo ahabonye, ahabona ibyiringiro, ahabona urukundo. Reka iyo mbaraga y'ijuru ibasha gucuramura umunyabyaha wacuramiye mu by'isi no mu byaha, icuramure, iducurukure, maze tubashe guhuza amaso n'Imana, tubone impuhwe zayo, tubone urukundo rwayo, tubone imbabazi zayo. Niko gusenga kwanjye ngo Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu. Amen. Mana nziza, tugushimiye ijambo ryawe ryiza. Imibereho yacu yuzuyemo kuneshwa, tuneshwa n'ibidafite umumaro, ariko kandi ukanya turayamanitse. Turagusabye mwami ngo icyuma cyawe ugikoreshe ku mibereho yacu. Hari ibintu bidufatiye ku butaka, hari ibintu bitumye tutita ku by'ijuru, hari ibintu bitumye tutita ku masengesho, hari ibintu bitumye tutita ku kwiga ijambo ryawe, hari ibintu bitumye tutita ku by'umwuka. Mwami Imana, koresha icyuma cyawe. Dufite icyizere cy'uko ubwo uri Imana ifashe icyuma, ntabwo uzigera utubangamira, utubabaza, kuko nubwo twababara ariko muri ubwo babari harimo urukundo rwawe. Reka ukoresha icyo cyuma cyawe, ucagagura imirunga yose iduhuza na Satani, maze umurongo w'itumanaho hagati yacu n'ijuru wongere usugire, usagambe, wongere wubakwe neza. Mwami Imana, nubwo byadusaba kubangamirwa tukagira ibyo tureka, ubikore, ariko nibura isano hagati yacu nawe yongere ibe nzima. Ibanga ryo kunesha nta rindi tubonye ni ukuguma muri Kristo. Ugezemo umushoboze kugumamo. Utari wagera muri Kristo, umukoresha urugendo rwihuta, umwohereza ubutabazi bw'ijuru bwihuse, maze nawe agere muri Yesu, yumve uburyohe n'umunezero bihaba. Nashikamo umwe kugumamo, kandi ubwo uzaba ugarutse uzasange twese tukirimo, tubisabiye ubuntu mu izina rya Yesu. Amen.